Anyesanga yakishwe n'amakuru ya Nadine na Patrick yaraye yumvise. Hagato duherukana n'amyanze kujya ku ishuri kubera ko igitabo bamutije nyirakuru yagiciye. Ubu si cyo kibazo kigeze he? Nurunana. Kutajya gukina n'abandi bantu urashaka ikinara. Ni wowe nashakaga, nuko mbonye uze teacher. Ubwari ufite amatsiko urashaka kumenya amanota yawe. Nayo ndayafite, ariko nzihangana nageze biroti. Humura rwose wakoze neza cyane Nara. Uri mu bana bazamutse mu buryo butangaje. Kuko amanota yanyu yose ubu ndayafite. Eh, namwe mibare teacher. Kandi wari umaze kumbwira ko uzihangana ugategereza indangamanota Nara. Uhise ubihindura. Ni wowe uneye amatsiko. Mu banyeshuri twatangiranye gahunda nzamura bushobozi sinabura kukubwira kuri kuri top Nara. Mana we, ni ukuri ndishimye teacher. Maze uzakomeza ushyiremo imbaraga. Uburyo uzagera ku rwego rumwe na ba Uwase, Mutoni, Sano, Emi n'abandi tuvuga ko batsinda amasomo yabo yose ku rugero rwagenwe. Nzakomeza gushyiramo imbaraga. Ahubwo se Nara. Karame teacher. Cya gitabo twatiye wibutse kugisubiza mwarimu Mugisha. Nizere ko udashaka kukijyana mu biruhuko kandi yaratwihanangirije. None se ubabajwe nuko umubwiye ko utagomba kujyana igitabo mu biruhuko Nara. Nuzi ko Mugisha yatubwiye ko ugomba kukigarura vuba kugira ngo wirinde ko cyakwangirika. Erega ibyo uvuga byamaze kuba teacher. Ugize ngo ukinara. Igitabo cyarangiritse. Nicyo narinje kukubwira. Nuko nagize ubwoba. Ntibishoboka Nara. Igitabo cyabandikiriye. Ubwo se wabitinyuka wa mwana we. Uzi neza ko Mugisha duha ibitabo bidutongeye. Icyizere nakugiriye nkagusinyira ngo ugitahane, ubwo koko wabikorana. Ngiki teacher. Ntibishoboka. Icyo gitabo cyabaye ikiyemwa. Kandi aragucira kuri aho ngaho ujundiriye Pasika. Ariko se wowe nta muntu ugira wavuze. Ibyo nabyo. None se ko iryo gare ryawe mbona umaze kuryoza uragiye bose. Bose? Wiriya? Karame Pasika. Yewe ntiyari wowe ndabibonye ko utamenyereye guhamagarwa bose. Twahamagaye bose bose reka da. Wa mugani wanyu si ibyo byo kwitwa bose ugira ngo nge narabimenyereye. Nawe urabibona ko akazi tukajyanye. Igipande kinini cy'aho watweretse turasa n'abagiye kukirangiza. None turashaka amafaranga. Ubundi kuko twari twumvikanye gukora ububyizi wari kuyaduha buri mugoroba. None nawe urabizi ko tumaze iminsi dukora nta n'umunsi n'umwe waduhembye. Ama oya, icyo twumvikanye no kukubarira nk'ukora bubyizi ariko si uku kwishyura buri munsi Pasika. Ntacyo wowe bari iminsi tumaze gukora twishyure kuko turashaka guhahira abana. Nk'umugore wonsa nkeneye indyo yuzuye rwose twishyure. Iminsi bari myinshi rwose. Mbese murashaka kumbaha amafaranga yose mugejejemo? Oya duhaye se twayangasha. Ni nabyo byaba byiza rwose dukeneye guhaha. Ko twayakoreye hari icyaha kirimo? Ariko ubwo murambwira ngo mukeneye amafaranga yo guhaha nkaho ntabazi mukogaja. Ngo utuzi ikize. Gukunda kago. Ubwo murashaka amafaranga yaka kanya kugira ngo muhite mutakazi mwigire mu kabare. He? Ubu rarebye usanga gye n'umugore wanjye tutaza agaciro k'akazi ku buryo tugata tukajya mu kabari muri iki gitondo koko wiriya. Oya simvuze ko mujyayo nonaha. Ariko icyo muyashakira ni ukurwanya icyaka kurenza guhaha. Ariko rero abantu b'inyarurembo maze kutumenyera, urumva ukuntu twinjirira mu buzima. Si uko se? Amafaranga ko ari twe twayakoreye tugukorera, waduhembye hanyuma ibyo tuyakoresha ukabireka ko bitakureba. Oya ni muri akare niganiriraga da. Pasika, niba uyu muhungu ataduhaye amafaranga tumaze gukorera, ngewe mukobwaja na sinongera kwikonyagura ngo ndatunda itaka. Oya wikwivumbura mukobwaja, mukomeze akazi rwose amafaranga ndi bujye kuyabikuza kuri banki. Ndayabaha nimugoroba rwose. Nyine genda uyazane none aha ngaha. Ibya nimugoroba si ubwo ngubwo urumva wowe aba. Karabaye Pasika. Bigenze bite? Uriya mugabo umanuka hariya mu gashyamba murabona atari Rufonse we. Mudugudu se? Yego we, kandi irangofero ndayizi. Irangofero ndabizi neza niye rwose. Maze nanjye ugeze n'aha ngaha ejo bone ndayizi niwe rwose. Nciyeho rero. Ndanyerengiye kurya kabari hariya da.
aho ntimwumva ubwo giye kuryo dusize aha nta mafaranga duhaye oya yewe mvuze kwihisha simvuze kurya Pascal ni wibeshye uvuge ko ndi hano hafi nubibwire Rufonse rwose ugira ngo sara makuru adasanzwe kwa muganga baduhanye kuki mudahamagara se Felicia reka icyo twizeye nuko mutese azagaruka yarakize gusa nta kindi yewe ni byiza ubwo mubyizeye rwose nizere ko nta gutinza rero kuko mbonye usa n'uwihutaga cyane yewe ndihuta cyane ngiye kurangura kandi mfite akandi kazi ngomba gukora ngeze ina singutinza rero nuko nshaka kumenya utekereza ku makuru akomeje gukwirakwizwa inanga ya Felicia anye ubu giye kugarura bimwe bababyeyi bavugaga ni mugoro Umva rero nkubwire kuva Patrick ari mu rubyiruko dufite muri club umunsi y'umunyinya kandi tukumva avuga ibintu bitari byiza natwe ntabwo twaterera iyo pe reka biriya numvise ari ugukabyanye kwinjira mu buzima bw'umuntu ku giti cye rwose njye simbikunda erega njyewe ubwo sinayinzi ko Nadine yanagarutse n'ahangaye Nyarurembo ubundi suretse barabakecuru bagenda baribuzwa abantu ninde wundi ubizi njye rero ndumva ukwiye kuganiriza Patrick nk'umusore mugenzi wawe tukamenya niba ibyo avuga hari ukuri pe Niba koko Nadine yaraje akaba ari kwa Patrick. Arikanye. Ubwo urumva udashaka kuba nkabo koko? Gute se kandi Felicia? Ndumva nawe utangiye kwivanga rwose. Nadine niba yaragarutse Nyarurembo akaba ari kwa Patrick, ninde wundi bireba wundi utari Patrick? Ha, nge mfite amatsiko yo kumenya niba ibyo Sori na Nyiramariza bavuga ari ukuri koko Felicia. Nge ntayo mfite rwose. Kandi nta nicyo nkumariye kugira ngo ayo matsiko ufite ashire. Kuko nk'uko nabikubwiye nge menye ibyanjye nye. Niba Patrick ari kumwe na Nadine nibimureba rwose. Felicia, ndemera ko iby'ubuzima bwite bwa Patrick ari byo akorera mu rugo rwe, n'uwo babikorana ariwe bireba kuko ari umuntu mukuru. Ari kumwe abakoreye club y'urubyiruko, hari ibitureba natwe. Nk'ibiki koko ubwo? Felicia, twese turabizi ko Nadine ari indaya Nyarurembo. Ubu se niba wabana na Patrick koko, bibuka gukoresha agakingirizo. Numvira ibyo nyese atekereza n'ukuri. Urumva atari kuri se Felicia iri kuraseka. Ubu se niba yaramwinjije we, ubu babanje kwipimisha koko. Niba batarabikoze se, yibuka ko ashobora kuhandurira indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo na VIH. Umva rufo nsubiriza ipiki hasi bitaraba nabi nsubiriza ipiki hasi ugeze ngo iki pasika ariko ubwo nuko turi nsinda ngufi ko ntawe utayicaho rukoma abatubonerana umugisha aranyura hadusakurize inde nande bacanga batubwira bitatureba none uje kudufatira ibikoresho yavuze ngo mufate ibikoresho byanyu mugende muvanga nako murava hari uko musubije iki gisanga ko mwagisanze uvuze ngo iki kwitaka mwatsindagiye ha mugomba kuriyora mugasubiza igisanga uko cyahoze ibyo uvuga ntibishoboka yewe Ubundi kitarashobokaga no kubona abantu batinyuka kuvogera imbibi z'igishango. Bakacyurunda mitaka bagamije kwagura ubutaka bakoreraho ibyo bashaka. Twebwe ariko turarengana. Murengana mute? Ntibari kuduhikiraka ngo tukirengeshwe kandi dukeneye amafaranga. Nge ndumva ibyo mutubwira byose bigomba kubwirwa William. Niwe nyiri kinamba. William se ninde wamuhaye uburenganzira bwo gukora ikinamba hano mu gishango. Ibyo se twe biratureba koko. Nuko rero mufate ibikoresho byanyu mugende. Kuko nta muntu n'umwe wemerewe kugira igikorwa akorera mu gishanga atabiherewe uburenganzira n'inzego zifitiye ububasha. Ubwo rero urashaka kudukura amata ku munwa. Ntumwumva se? Niba hari uwamwemerewe kugira icyo akorera mu gishanga, azanamuha amabwiriza agenga imikoreshereze yabyo, bityo ntahakorera ibitemewe nk'ibi mwakoze. Uko biri kose rwose ibyo utubwira ni uguta inyuma ya Wilfo. Ngo iki? Mubwije ukuri. Ariko Pascal. Oya. Tumaze iminsi dutanga amaboko hano none ngo tugende tutanahembwa. Umva, turategereza William atwishyura imibyizi yacu ubundi ibindi mubyivuganire. Okay, najya hano mumubwira ze kundeba. Ndakubaje insubiza Budesia. Nta miri mugira mu rugo rwawe. Kubera iki nyirabazo? Nese umuntu ufite ibyajya gukora iwe, abura gutaha agaca mu ngo z'abantu guta igihe. Ntabwo nje guta igihe. Kuko igitabo mwaciye ni kimwe mu bikoresho bikomeye by'ikigo cy'ishuri nkorera. Ubwo rero narame yaje kubwira ubugambo nawe uremera. Nyine niyo mpamvu nyuza aha ngo umenye ukuri kw'ibyo yambwiye sinabyumvise neza. Ntubonye ko mugera na hano agahita atibika akajya kumugeza ise? Nuko hari ibyo atinya gusobanura. Ndashaka kumenya niba umuntu ungana nawe ari watinyutse guca igitabo gutya nyirabazuba. Ubwo mbere yo kugusubiza unyemere nanjye nkubaze wa mwarimu we mbaza rwose
nke kuki umwana bitabo cyo kumurangaza ageze mu rugo nkaho mwiwe ko abafite imirimo agomba gukora none se ubwo mperuka hano twavuganye ngo ikinyirabazo ntitwavuganye ko narame nagera hano azajya akora imirimo wamuhaye vuba ukanamugenera umwanya wo gusubira mu masomo ye siko byari bikimeze rero yageraga hano akicara hariya akagereka akaguru ku kandi agasoma ibitabo Ntacyo reka nemere ko umwana yarangaye ntakore iyo mirimo agasoma ibitabo koko. None se wamuhimisha guca igitabo gutya. Niba umwana wawe yarakosheje igitabo waciye cyari kigutwaye iki. Ibi wakoze ni ikosa rikomeye cyane kandi ridashobora kwihanganirwa nyirabazu. Niba ufite imirimo myinshi abana bagomba kugufasha. Aha mu rugo uhafite abana batatu. Wayibagabanya buri wese agakora iyo agomba gukora vuba. Hakagenwa n'umwanya wo gusoma cyangwa gusubira mu masomo. Aha, cyakora mugira umwanya. Mubyeyi rero, iki gitabo waciye ugomba kucyishyura. Inde wishyura igitabo budesia? Wowe nyirabazungu. Ariko noneho, ntacyo nzishyura ndabivuze nitwa nyirabazungu kiri mesia. Ncika ijosi iki gihe ndabivuze ntacyo nzishyura. Ariko rero namwe muri abanyabwoba gute se ubu kuva Rufonse yavano nimwigize mwongera gukora ntawe utenyeshyambatanye cyo yahuremo naryo William we sha utaragera kuri police ajyanwe no kwangiza ibidukikije agira ngo nibugibwa ahubwo rero ugomba kumwitaba kuko niko yasize atubwiye umureke buribwa atambonye byarangiye nubundi yarazaga kambuza kogereza ibinyabiziga nkijijisha nk'iminsi nk'ibiri kwa gatatu nkabanagarutse mu kazi rwose none rero uguravuze ngo dutahe tusibe kuza kugukorera nka kabiri cyangwa gatatu tuzagaruka maze kubyibagirwa sibyo urashaka gufungirwa kwangiza ibidukikije pasika ariko rero buriya baravuga ngo abahinzi bajya inama inyoni nazo zigiye indi ubwo muhinzi ni Rufonse twe tukaba inyoni buriya ni nk'uko mbese kabisa None ubwo inama ni iyihe? Kuko ahantu maze kuhatanga amafaranga menshi, sinshobora kuhareka ngo hagende gutyo. Namwe kandi murabizi ko mukeneye amafaranga. Urabivuga se urabizi sha, amafaranga yo turayakeneye cyane rwose. Ubwo rero tugiye guhindura igihe cyo gukora rero. Urashaka ko tuzaba tuzinduka kare abantu bakabyuka twe dutase? Oya ahubwo tugakora ijoro. Ngo ngo iki wiriya? Ubu tujye tuza gukora aha hantu nijoro? Uzi ukuntu haba hasa nabi? None ko nidukora nijoro bw'abantu batazamenya ko tuhakorera. Ko ntacyo uvuga Pasika, uba ahantu wahaza nijoro? Mu gishanga munsi y'ishyamba mu mwijima? Umva, wa mugani wa mukobwaja na se, ubwo muzatubonera itoroshi yaka cyane ku buryo habona wiriya? Oya banza umbwire nimba wemeye ko mugiye gukora nijoro kandi mugakora vuba kugira ngo harangire vuba. Abatugendaho bazajye kubona bone hararangiye kera. Aya mayeri ya William Sazamuhira wowe wamugiriye ihe nama naho mu kiganiro runana cy'ubutaha Ikinamico runana mwitegurwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya Urura wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'Ishema program mukayikurikira kuri Radio Disco wa 3 no kwa 5 saa 11 n'igice z'umugoroba Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukigezaho ku cyumweru samaya n'igice za mu gitondo kuri Radio Dis. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha.